kuyo bora yaba yu kwambara karuvati twatwandara neza nk'abayobozi ariko ya mpinduka tuvuga buri munsi ntuyibone ugasanga corruption tribalism nepotism ni biraho ni nkaho ari byo dukorera ibyo ntahubwo ariko twatubonye tumaze kubona ingero nyinshi turazibona buri gihe abandi bo bahindutse bahindura imikorere bahindura ko babayeho kera twari ku rwego rumwe bo bakaba badusize inshuro ijana bari imbere bakora ibyabo twe turi aho turi mu nzangano turi mu mwirato udafite icyo duha turi aho tukajya mu mashuri tukiga tukaminuza tukagera dute wagaruka ukaba mu byo dukora byose dukwiye guhora dusuzuma ikiturimo cyatuma tudakora ibijyanye n'ibyo tunavuga twumva byahindura ubuzima bw'abantu bose twarangiza twagera ku nshingano ukaba kanaka gusa ukora ibyo ashaka utakorana n'undi banari kumwe n'umushingano ariko niyo waba ukorana n'undi mu nshingano ufite ahantu uri udakorana n'abari ahandi mu zindi nshingano nabwo ntabwo umusaruro uboneka uba ukwiye ibyo nabitinzeho ndabisubiramo kenshi kuko ntabwo ari ubwa mbere bwa nyuma duhora tugira abayobozi bagomba kuba abayobozi bayobora inzego zitandukanye baza bakarahira bagahita ariko umwanya nk'uyu nagira ngo nibutse ko inshingano dufitiye igihugu cyacu kandi zigomba kuduturukamo zikatubonekamo ntabwo wajya hariya ngo wigishe kurwanya amacakubiri cyangwa kurwanya ruswa cyangwa kurwanya iki hanyuma nihashira umunsi cyangwa ibiri abantu batangira kuvuga batari ku nawe ko ari uku kanaka nawe ko twamwumviseho ibintu bimeze bityo ubwo niyo mpamvu bihora bigenda bigaruka niho mpamvu buriya niyo mpamvu tuguma duhora aho turi twahera ibintu bimwe bigahinduka inyubako nziza iri hano irutiye yariho ubushize ariko ari urwego utarenga ngo ruri aho ngaho ariko hari ikintu bacu bidusaba muri twe tugomba gutanga tugomba eyiza urashaka digite yawe n'iy'abanyarwanda cyangwa se uraho urashushanya gusa urabeshya abantu uragaragara uravuga utya ariko bwakwira ugakora ibindi bitandukanye n'ibiyo kujyana aho ngaho ariko tuba dukwiye kuba twiga tukareba ibindi bihugu tukareba ibindi bice by'isi uko bimeze bya bindi abanyarwanda muremera turazwi ngira ngo bahaje hari ibyo bajya bakora urutonde rw'abantu ibihugu bavuga ibihugu bimeze bityo ku isi
bikize ku isi bikurikirana bite bifite ibirwanya corruption bigaragaza ko birwanya corruption ni turi ku rutonde rwa kangahe bigira bite umunsi hagiyeho ibihugu mushyiraho urutonde rw'ibihugu byemera kwemera murumva icyo mvuga bemera Imana ngira ngo tuzaza mu bambere niko nibwira uko mbibona nta kibazo numva kirimo aho ngaho ariko nyuma yaho genda kubaza wemera iki wemera Imana gusa ariko ntiwemere ibindi bijyanye n'ibyo kwemera iyo nama bidusaba Imana ku isi yaremye abantu irema bamwe mu bice by'isi aravuga ngo abangaba nibo bazahora bakize batunze abandi muri abo batunze abandi barimo bo wemera tuzajya ku rutonde rw'abazatungwa n'abandi tuzaduhora dusabiriza kandi twemera wemera iki cyangwa wemerera iki ngo bigende gute mu byo wemera Imana ishaka ko tubaho neza tubwira ko dukora Imana iyo izwiho ko ishakira abantu ibyiza bigera ku byiza byo kwiha agaciro byo kwiteza imbere byo kujya kuri uru hejuru tukaburira he twebwe kandi twemera iby'Imana itubwira cyo byahora gusa ari inyigisho idini cyangwa no kwemera bizaba ibintu nabyo bicuruzwa gusa bidafite icyo biduha tugomba kugira icyo tubivanamo rero hanyuma ibyo ariko mvuga ni nka politike yo ubundi ibiyiki abantu bajya muri politike ngo bagere bate bakirire kuba bayobora abo bayobora abo bakene ariko bo bibakize nk'ibyo niyo mpamvu mbaza ndabaza iby'amadini byo kwemera ndabaza n'ibya politike byombi dufitemo uruhare tujyamo tugatwarwa nyuma yaho biguha iki wibaze atwarwa na politiki atwarwa no kwemera ariko wavanye miki cyahinduye ubuzima bw'igihugu niki ibihe biri he so bayobozi bari hano iyo mvugo ibyo bisobanuro ndiho ngerageza kubabwira si bo bwa mbere mubyumva nagira ngo rero muri uku kurahira muri zishingano mufite mukomeze kwibaza nk'uko n'abandi twese dukwiriye gukomeza kubyibaza turebe icyo twabivana mu kiruta ibisanzwe nagira ngo rero mbifuriza akazi keza nabarahiye n'abandi bagasanganywe hanyuma mugire n'umunsi mwiza.